Yo brother. Salamas. Shaka umusore uzi ko mishare buze kungwaho mani. Shaka twavuganye nyine nambwira yuko ngari buze kondera nyine kubera ko maze iminsi narakoze impanuka. Man, araza kunsura nyine to home. Nyine nayo ndi kuva mu kazi ndangije nyine nkora accident nyine to ariko ushaka nawe watezamo mukaza kuhahurira naribi nyine ukaza kamusanga nyine naribi to. So bizi ko ari umuntu wacu man. Nawe naribi nyine ugiye no kuza wambwira nyine ukanyura ahandi ku kabutike nyine ukazana n'utubyera. Ayanjye ntago nk'inzoga urabizi ariko nyine we abizi ni umuntu wacu kandi nawe ndabizi ntago ujya uhereza nyine naribi twamwakira man. Nari bitongeye iwanjye mani kuba nazana inzoga nabirenze nyine tu. Muri mu biki? Nta mutima mubi tu ntaribi nawe ubwo mu kanya uraba uhageze nyine tu. Poa. Yo, ni karibu mwana. Kumbi niwe wamureze. Ego komana yanjye. Sho. Bene hano. Mwana nusigiye kwiriguza konsoza. Mbese umeze gute? Fresh. Ego. Mwana nagwapfuye. Navyibare mwana. Nani mwana nyine namugabo. Ndabona uri ku gaceri reka. Mwana njye nari ndi kwirira nyine to. Manuka. So. Nyine so wabanje sukafata ibiryo hariya mwana ukirira. Nani buretse. Ese ubwo mbwira. Ntago ndi ujye. Mwana njye ntago ndi ujye gukwarurira. Genda ufate ibiryo uze mwana. Yesu ndamenyaga inkono. Tugane mwana. Isafuriya hariya hafi nyine to. Sibyo? Ese umeze gute? Hari mwana hari. Umeze ute? Isaha mwana nagize ubwoba mvuga ati wapfuye. Ngiye zikanditse rero nzi ko utari bunazimenye nyine to. Sha wandange kandi burasinjya nyoba. Niba ari umuntu uyoboka ni ngewe. Ntago njya nyoba. Mwana ndashonje byahatari. Sanze uri kuryame ko biri ibyo ngibyo ari byo njyaho. Wagiye ukarura ibya mwana. Ngenda warura ibya hariya nare. Nese ko nsanze wiganiriza wagira ngo uri kuri kamera cyangwa se kuri telefone. Uri kuri kamera? Hano ngewe ndi iwanjye nyine tumba ndi kwikorera utuntu twanjye bucece biri aho ngaho. Bya bindi bya kinyarwanda nyine to. Okay. Iwanjye rero nta bishyimbo natetse. Ndazakubwira ko ngewe ibishyimbo ari byo nakubwiye. Nuko rero muri geto mwana tuba twibereyeho. Kumana bega geto. Umuntu we iyi geto ko numva icyokere gise kinyica nyihagera. Hano harimo imiyaga ariko ushaka wambwira nacomeka akavandarateri nta mutima mu. Ese ubwo ngubwo byari nakubwiriye. Gereza? Hari umuniga mpamagaye agiye kunyoherereza ntari nakandi. Mana nyagasani. Nabone nakubwiye ko nyeneye byeri ko basi niyo yari kuba za Primus ebyiri uwakaza kuza basi nabanje kunywa. Ko ntari biyo ntase ntabona nkwe n'amazi nyine. Mu gihe cyo kunywa kitarahagera amana. Yesu Kristo. Uba hano se? Ni wawe? None uri kubona ari kwande. Ntago ari iwanjye ndakodesha noneho. Hano nyine se niho uba. Kare tuvugana ariko ryamye. Hano mba nibira niho mukavumo kanje kabisa. Nese bimeze ute mani? Shana sawa pe. Nyamirambo se ngo gute? Isa mani uzi guteka. Ukuntu biryoshye. Ayira. Mbashape. Ibaze ko ntakunda ubunyobwa ariko ndumva buryoshye byahatari. Wa muniga saraza ryari? Hari kumbwira yuko nyine ngo arimo kwitegura. Naye nyine ngo ahita atezamo ntari bito no mujama wanjye dukinana. Wewe nawe mubwiye kuri hano ndambwira nyine muhahurire. Man uzi ukuntu maze iminsi mbirwaye kuza kugusura. Nakoze cyane ariko nyine to. Munyeretse ko uri umuntu wanjye wa hafi nyine to. Ngaho nzibeshe mfe noneho nuze kureba ba bana ndebe. Nzaza umuzimu gutera. Narishonje.
niriwe ahantu mu gashuti uvuga rero mbere yuko ngera mu rugo iyo ngeze mu rugo burya biba birangiye pe urumva bateka ngo uceho numvaga inzara inyishe nugira ngo ako shuti nayikoreye na hano hafi nubwo wumva nkubwira uzi ko twakoreye mani uzakagugu Kagugura ntazi se burya nayo kagugu njyanjyayo kada ese ko nta bipfuko ufite nari nzi ko ubifite ati nagikuyeho kugira ngo nyine ndebe ko hakira ahubwo gusa nyine urabona ko hakiri inkovu ku kaguru ntabwo uri kwibona have wikoraho uri kubara efo none nahanganye nyine urabona ko hakibyimbye ariko nta birenze tu ndi kugenda noroherwamo gake gake Imana yarahabaye shankunde norye ndazikunda byatari nyine tu babana ubutumye ndumanga nase unguka icyo utanshakira akabyere nase ubwo basi iyo ukazana wagiye guhaha sha rero n'ubu ngubu nuko natumije abapeti nuko mu kanya karaka kugezaho nta birenze umujama wanjye ndabizi ko nawe adatinzamo ngatuma kuri butike basi wa undi mu gihe ataraza kuri butike se ntabwo bajya wenda ubabwira ati mbonye umushyitsi bakuzanire ndi kumva ariko hari umuntu uri gukomanga rero niho uhasanga ari we nyine numvaga abantu bari kuvuga ari yesu ashaka guhaguruka kuri ubu buriri imana buri hasi birangora reba bari wagiye twambeshyaga ngo ni umuntu ukazana ni umupeti nyine ubwo aramwohereje none nigize nyururugo kumara mani ibintu uba wankoze ese urafunguza iki uzi gufunguza amenyo irakonje mani igira fungura njye ntabwo napfundura inzoga kuko wambara ukafungura mani ni ukuri ko imana ntabwo nzi gufungura ufite opena se basi ntabwo nywa inzoga nyine ntabwo uzinywa ntabwo inzoga wipfundurira iyo ushaka uburyo wiyeranga mani uzi ko aribwo nkibibona ko turi kuri kamera ko utari wambwiye se ntabwo wari uzi ko turi kuri kamera ndetse uzi ukuntu nari ndi kurya hari umuntu utazi uko barya se yesu we noneho ni inzoga mani kuri kamera yesu kirise dore nuko umukobwa yiberaho utaza kuvuga ngo ni njyewe utaza kuvuga ngo wazisanze ahangaha hari ukuntu ndebye gutya ndibona mani ifungurira ariko si ubwo niba utazinywa ntabwo uzi gufungura nasa amenyo yanjye avuyemo byagenda gute mani ni ukuri kw'imana nimba wafashe no kuri kamera ubwo kino kiganiro urakimereza njye nkiguhereza sha iyi video ni ukuri kw'imana uyime sibyo nese ufite amafaranga ari bugure icyo kiganiro mani umva yesu we mbabarira ahubwo reka mite mvuga ati ngiye gusuhuza abantu none se ubwo nagukima reka nsuhuza abantu banjye basi kibari icyaha ni igiki uri kumbwira ndi bugure kino kiganiro nubundi ndabizi ko ari icyaha ndakigura kandi ugifite ndakigura ugifite abanyarwanda mu nyumvire mana we nimba wananyiteje tukaba tugiye kuri kamera nari nzi ko nta kamera ihari nese niba barumbwira washaka kucya prodinga nese ubwo wakima imbabariro iyi bayita prank sha nanjye wanjye mba nateguye prank washakaga konkorera gutya se ukaba utumye se nseba ukuntu narindi kurya wowe bajye bamenya yuko umugabo se n'umugabo uzagushaka azamenye ko ujya muri ghetto z'abajama dore oya utaranteranya reka mvuge utaranteranya umuntu uzanshaka mani ifungura mbarushaka ukuntu ufungura nese urugo rutagira abapena ese ghetto nawe mbabarira nizere ko nta nzoga ziba hano basi nta na fanta munywa hano ngiye ninywera ishyushyu ninywera ka mukaru ka tangawize donyibonyemo mukaru hariya mu isafuriya ubundi hano niko niberaho iki kiganiro ngiye kugishima utadu izina ry'Imana kandi umugabo uzanshaka azamenye ko ngira urukundo ibaze ko natekereje ngo umuntu yagize accident
nkaba twakoresha uti Kagugu mwazinaha muri Kicukiro akomani waje basi byumve n'ibyo bintu wumva urukundo rurimo iki kiganiro mbabariro kime ndakwinginze sibyo bigira basi nimba ndi bunakishura ariko nkijyane mu bantu banjye shawuri umwe mu bantu b'inshuti nyine dukorana muri sinema abonye nari umwana mwiza arata kubera yuko ubundi abandi bambazaga ngo se babona nyine babonye mfite ibipfuko baravuze ngo se ngiyo ni film uri gukina bafunguriye wangegera ni kuko Imana ntabwo mbyemera bino bintu bakambaza ngo se hanze mva ariko bakambaza ngo se nyine bakambaza mbese ngiyo filime ngizasohoka ryari ariko kubwira Yesu ibintu byose bifata nka prank abagiye bareka wagize hari mu njerekani harimo amazi nikora nagupfundura binywera amazi hariya twaye ese kiwi watekereje gute kunkorera ino prank koko ese kubera uzi kuntu nkunda kamera uravuze ati kuvamishaje kundeba nta kindi kintu wamwakiriza atari kamera cyakoze ukuntu nkunda kamera birarenze iyi kamera iragumaho paka mishatashye tazambeshyira ngo ngewe ngo bataza kwishira ngo akoze iki ngo mishungu yaragusuye ngo muri genyero ako nanagusuye none se baba bari kubeshya wansuye ariko waje usangaho kamera ko mana yanjye urarinda utaha kamera ikiriho asugiye mbwira nkaza basi nanasane ase wundi gusa neza basi nakanzira mbere nambaye sha nukuri ko Imana pe Yesu we shayi nishaka igisana imeneke mani wafungura ndakwinginze sibyo sugo washyize ku munwa kandi ndabizi washobora wabifungura ubutaha n'izina ry'Imana ntabwo nagaruka hano udafite ase kubera iki mishu aya mashaka kumfundoza inzoga ku gahato Yesu ni inzoga bantu banje ninywera gashyushyu umuntu rwose uzareba iki kiganiro kumva ukeneye kuntamo uzabwire mishu akora iki fungura ariko mani ninywere cyangwa se reka nkubiteho nimero zanjye biteho nimero zawe ayo mata bazayakugurira njye ninywera gashyushyu cyangwa katangawize ubwo rwose nk'umuntu ushaka kuzandemera akavuga ati kiwi reka nkutemo agashyushyu ntacyo bitwaye ni 078 19 4 3 ubundi amazina z'ubwo ntago ari kiyo amazina ariho ni kiwi hoya ni Imana izi byose jene witwa neza Imana izi byose jene Imana izi byose warangiza ukaremera umuhungu ukamubwira ati rero umuhungu wanjye dore nteretseho agashyushyu genda wigire mwiza niyo nakunze sibyo ahantu wanjye bura rero n'inshuti zanjye byatari oya mani bivuga ngo abantu bawe mbabara kino kiganiro uri bukime sibyo ndakwinginze nizina nunashaka ngo amafaranga ndayaguha ko kino kiganiro kimwe nukuri ako sumpende sibyo Banyarwanda sibyo kiwe nukuri mbabara ndakwinginze nukuri pe mbikuye ku mutima ndakwinginze mbara kino kiganiro kimwe basi korera ko ngusuye singusuye koko ese ko umuntu yansuye yaje kunsahura wese wigeze ungisha inama ngo uraza gushyiraho kamera nje hano wigeze ungisha inama ngo urashyiraho kamera wenda sinashaka ko abantu babona ko nsura abahungu muri ghetto none utumye babibona ngo nsura abahungu muri ghetto meze ni wansuye nyine nawe ndebera ghetto n'ukuri ko Imana uba musona ngira ngo umuntu wa danje urenze meze ghetto ibaye munyumvire umuntu aje kunsura nunazanye ubugambo reka de kuvugambo dore wamaye na byeri wanze kuyifungura wamaye ibiryo Kigali gurangahe ghetto y'Kigali kodeshwa ngahe bavande ntago mubizi kiba yihagaze bayikubiye oya abastari nyine tuba tuzi ngo murarenze ese ndona unuzundi ntago turenze amureze hano ni mu gihuru uriya muntu manu uze kumwishyura uri kumva uriya muntu tuzaniye byeri yanze kuturoga yayumvishe kuri kamera yumva kuvuga ngo uraza kuyabaha sibyo
ntabirenze mana ntabirenze mu kanya si abantu bawe se n'ubundi ninzamuka ntari bindi ese ubu wafunguriye cyangwa ushaka nzisige ntabwo nzisige oya reka dukomeze tuyigire umutako ariko rero ntabwo naje kwamamaza ntabwo murishyura nayireke ntabwo murishyura okay Kiwi ari gushaka ko twese twibera abarokore ngaho reka turokoke tuyireke n'ubundi rimwe wazacu nkagusengera inzoga si iz'abato ubwo se uri umwana di shandi bebe mon bebe namubonye mu bebera muri kumubona nawe ako Kiwi muri ino minsi bari kumbwira ngo nsigaye nambara neza ariko nibyo ni byiza nyine tu byiza yana kuvuga ngo twese nk'abanyarwanda tuba tugomba kwihesha agaciro mwe tukiyubaha byatari ku buryo umuntu akubona akavuga ati wawu sibyo nicyo cya mbere nyine kwihesha agaciro mu buzima Kiwi rwose ndashize ngeze muri geto yawe ese mani ukabwiza uko sibyo iyi mihanda mwebwe muri kuyibona mute mubona bimeze biti by'imihanda ayo bukene buri kunsya ntabwo bumeze nabi njye buri kunsya pe kuganira nabi ariko ubukene kuba buri kunsya buri gusya ese ikinyarwanda muzacyumva ryari uyu mukobwa ndumva buri kunsyonyora ubukene ako mani mbabara unyizeze ko kino kiganiro uri bukime ngira ikintu nababwira abantu banjye ese banza ubabwire ubundi twumve n'ikintu ushaka kubabwira numve wakimaye mbwira abantu banjye yego ikiganiro wakimaye ese wambwiye kuri buntemo se mufunga usa na so pe yo okay narebe okay niwa mutipe ngaraje ni umuniga wanjye nyine ndi guhamagara mubaza ko bimeze oya ntago n'undi muntu twarimo tuvugana kuva numvise se ako se ubundi reka nkubwire n'undi nashaka uwo muntu nanaza azireka ashobora no gusanga mani nagiye mfite izindi gahunda ndi kubona naratangiye kuba inzobe mani nawe urakubibona se ni Kiwi pe ni Kiwi muzirata yacanye ibitara rata nabonaga aya matara wagira ngo agiye kubyaza byari byanyobeye munyumvira ubugambo atangiye kunzanira amatara wagira ngo ari kubyaza Kiwi wese base sha bino biryo biraryoshye izina neze ko utari kubimara ngo nkongere n'ibindi sha nabindi naryo hariya mu isafuriya birimo none ntugire ikibazo nabibonye birimo pe sha wari wanyiteguye disi turarya wari wanyiteguye gira gutya pe umva kwa Kiwi nta muntu witwa n'inzara buriya bukobwa bwigira undi muntu usengushiri usanga ngo saro nicyo cyumba ubuzima bwa Kigali niko tumeze ntabwo ubuzi nyine umuntu ahaba kandi aho aba ugomba kuhamwubahira ko ntagasabiriza kandi okay ntabwo wenda nteyibuye abasabiriza n'usabiriza igihe kimwe Imana izamwibuka yikorere ibye urumva ako mani ikiwirika nkubwire sibyo mani uri umuntu w'umugabo umuntu ubasha kuba yahaha agateka akazimanira umushyitsi ndetse wamunganya iki uzwara ahantu ushobora kujya inzara ikakwicirayo neza burundu mu buzima uko tuba tugomba kwirinda mani Kiwi oya hawe utarasoza mbabarira no kuko Imana ushaka ukuntu ufungura none se wayizanye iyo umbwira uriya muntu akamfungurira ariko ubundi uri Kiwi wafungura ntabwo turi kwamamaza baratwishyuye se nese hari ubwo bayibonye si barayizi umukobwa akashaka kwamamaza hari uwamuhaye akazi saretse nk'inkwera noneho shahu wari wabona wenda tuvuge nk'agapusi iyo bari kukereka amata bakajya banga kuyagaha ariko mana sha ni we muntu mbabaje pe urambabaje uri kunyereka byeri numfungure rero urashaka mfunguze ikiko nge nabizi we ngaho gira ikintu ubwira abantu banjye sibyo n'abantu bawe ubundi ngo uherekeze utahe ngira ngo wambonye uri kunyura vuba none se ntagucyura ngiye hano nta mugore ngira uri kuntahisha ahubwo kuvuta mugira nyine ni nayo mpamvu yatuma mba ninze hano ntabwo nshaka ko njye nawe tutindana ntabwo bibaho ugomba gutaha gaho dakiwe abaye Kiwi
nese watse nkaba ngumyeho hano gato ugomba gutaha none se ku isi unahisha ubu ndaruhutse ese wansubiye nyishika hangaha ego nyagasani ntabwo byakunda sinakwakiriye ahubwo pfundura ntuza yawe uyinywe ubundi utahe shawa pepe ibazo unyirukanye gutya none se yankwirukane gute nese ubu namaze kurya ese reba wariye vuba nyine ni kugenda urya witinza hano waruba ko bigiye yuko kare ntabwo byari birimo ibiki se bitarimo ahubwo nyine ibiki cyo bitarimo nakubwira warya vuba ukitahira kawa sumani ariko ubanza umutwara gukubise ku ibuye ugahita ubyibagirwa nese kuri kunyirukana ibiki se bundi ibiki nibagiwe nyine bagukubise hasi bahita bagutura ku ibuye gute umutwe awutuye ku ibuye ariko misho twari bo nabona kuri mwiza se reba hose umusaya irambuye imana iki wumva nkubwire nese kuri kunyirukana nawe mutipe ataje ese ufite ubwoba bw'iki njye mfite ubwoba bw'iki ese undi misho reka nkubaze wabona wa mugore wabona ari umugore wawe nabonye hariya hanze ese undi misho reka nkubaze ikibazo Nese ufite ikihe kibazo? ubundi kuki wansuye wenyine ubundi yuzana nabona undi muntu amaye none se ubwo abakobwa babiri babujije buri kantu gufunga abakobwa babiri basuye buri kantu ngo bazanye amayisikoti buri kantu yabuze kubafungirana abakobwa babiri se bavuze iki nyine ariko mani nyine bari kuza kunsura nibura ukaza uzanye n'undi muntu basi wo gukora iki se wo gukora iki ko njyewe nabikoreye umutima wanjye w'urukundo avuga ni reka ngusure kucyumva gushaka ko nzana n'undi muntu nese we isikoti yanjye se njye nta nubwo nabyumvisha ko watinyuka kwizana hano wenyine nese ubwo wumvaga ko erega ngenda umuntu mukuru mani nese wankoresha ikintu nashaka bazi nk'abaturanyi bakubonye winjira hano bavuze ngo kibingo wagwana ariko ufite intinyi si ubishyura neza si wishyura neza nani ryitaye niba utishyura neza umbwire nsigaye twishyuye ariko mpa amahoro nisi kuri kunyirukanza yamana sibyo ngiye nkunda kubaho mu buzima bwanjye nyine hano honyine sha nyamara wahise unanasara pe ubicungu birebe nese ukuntu umushyitsi agusura ugahita umufata ukunguku wapi ntabwo ari samani nese uri gutinya iki kubera washyizeho kamera ngo abantu bagira ngo uri mwere none uzundi hari ikibazo sawa ko ndumiwe noneho cyakoze cyo mishu nanjye nzaza kukurebaho mu munsi umwe tu shaho uzaza usure ni ukuri ni karibu ariko njye nzaza nzanye n'undi muntu ntabwo nzaza njyenyine uzaza uzanye bawusa se njye se iwacu turya abantu ntabyizera gute ariko yewe ntabwo iwacu turi ba kazungu ni akazungu b'iwacu cyakoze cyo mani ko mise mpagaze yego kandi azi ko niyongera sha biraryoshye cyaze kiwe uzi guteka warayi ni ukuri kw'Imana urakoze cyane amfura nese kuri gushaka kunyirukana cyangwa hari umukobwa muvuganye avuga nta kibazo niyo haza umuntu kugusura njye mani ndi umuntu mukorana muri ino sinema sibyo muri sinema nyarwanda kandi ntekereza ko njyewe umuntu wese tuziranye iyo ahuye n'ikibazo mbigira ibyanjye nta wundi mutima mubi nta bindi bintu natekerezaga ntaki njyewe naje just kugira ngo nyine nkusure tu ko wahuye n'ikibazo ukagwa arabimaze mana imara ibyo biryo byawe ngo yeho uburyo wabigaraguye ntabwo nabira nishu ni icyohe ntabwo ari wa muntu mwasangira ngo ugire apeti nabigaraguye nishu afata ibiryo akabigaragura nk'abana ese nabigaraguye mbina ndi gukora gutya ntiwamenya ko ari umuceri ari kurya reka wahindutse umuhondo wagira ngo ni ibirungo ariko birashize ati we nanjye nuza nzagutekera amani kandi ibiryo noneho biryoshye njye nkunda kwirira bro ego ariko nabibonye umuntu iguhaha agafuka k'umuceri mani yibana
mayi kibuye nisuga ino nzoga ndabwira bano bantu uri karogera kwamamaza uyu mukobwa ntabwo baratwishyura amafaranga baraduha bagomba kubanza bakadutamo ariko nawe ukunda amafaranga nka mishu arega tubayeho kubera amafaranga nisuga ino brand koko ntizwira yarizwe se Bruce Melody ubona atirirwa yamamaza kandi izwi yarabana namuhaye n'igikombe baragize we akwa mugani Imana uzwe aribyo mujye mutwishyura tubamamarize umva nkubwire rero ariko diro ya mbere ni iza yo kwamamaza okiyenda nakoze amadiro menshi yo kwamamaza ariko uyu mwaka noneho bosi mutwize mutugirire icyizere mutwizere muduhamagare tuze tubamamarize ku bantu bafite amakampani runaka mukeneye abantu bagomba kubamamariza so ku ma YouTube yacu murabibona ko turimo turagenda dukora shwadiro man iyo waba ufite YouTube irebwa n'abantu 30 cyangwa 50 abo bantu ni benshi cyane baba ari abantu b'ingenzi kandi batwika noneho kubera ko Michel n'umwana mwiza rero ngaho ni mu ndebera abanibwira sasa mba mwandururiye ako se umuntu uranyirukana ese ubundi mba ngubwira ubundi ko namugore ikibazo batse nkakubera umugore have mu nyumvira byatangiye ni mu nyumvira nyine batse nkakubera umugore gusa abanyarwanda muraye mu nyumvira nyine video nizere ko muri buyikurikirane mu karere ayo baba ukuntu bibuze ko hano ku buriri bwasi biri kundusha murezi ari kunyumvira so guys ngirango murabizi ko ari kiwabo umuhungu wanyu wamamaye nk'umunyarwanda ayi wewe iyo maze kurya mitano va naryama kaho komani Michel kamubwiza uko sibyo Michel kamubwiza uko ngeze so ngaburiye aya Michel taha suriye noneho niyo byeri yawe yitahane ngiye ndaza ko video barakubese ngese ndaryishyura nta kibazo mwiri tahano tahe kandi urakoze sibyo asa nari umukobwa ugiye kuhaza kwisugira oya ntabwo mbishaka ushagara kwisushagarara oya bigenze gute oya ushaka naha fo ngaho byanyabyo se urukumva ushaka ko nta cyanga naguri seriye nyine uri kugira ngo umbeshe nyine ese wansuye wa arubwo ntabwo ari fresh ariko sibyo iki se kitari fresh kugusura utangiye kuzana mutuntu urumva ngo oya ndakubeshya nikiniraga nese naba ndyama he turabazi shaha rega bigize ibintu bya danje akora umukobwa ukubwiye ko agiye kuza kugusura nta kibazo mani yaza nyine shamana we sugwa ari ikibazo nukuri ko Imana nta kibazo umukobwa naza gusure naribi man okay yababara sezera abantu ngo erekeze utahe nakagaruka ciao aya mani we ya nimba ari ibyo ngeruka nigendere nta kibazo okay sawa urugendo aka kiganiro nimba uri bukime mbwira ukuntu kimahugura kimageza mu rugo turaza kubana kuri phone ntari Yesu Kristo ikibazo se ni ibyanya by'uri kunyirukana gutyo karabaye none nibyo utangiye kuza ubu rero uraje ubonye umufuka w'umuceri hariya uratangiye ngo kibuye ngo yaripanze ngo niki ubona utugaze ubona dukira vanga buriya ngo kingo yaripanze nkubura ngo no kubana nawe ngo ntaribi ngo nta gihombo no barakubeshye mani wapi kabisa shabahungu mwishyiraho nese ubu kubona ari iki kintu cyanshitura hano kuko cyatuma amaguma cyatwara mani naje kugusura just subizi wakoze kandi no kunsura nakwakiriye nakwishimiye nukuri nejo uzagaruke nejo bundi uzagarukane noneho n'inshuti yawe ntuzanagaruke wenyine uzazuzanye n'abandi ndetse nushaka uzazane n'abantu uzanye abandi mukinana muri ya filime yiwanyu sibyo ese mwabantu nimo ndabwira umuntu ngatahe ngaho mundebera ibye nabivugiye ngo natahe nyine mbwira nimba uri seriye ntahe ese uri kumva hari blague zirimo mani njye numvaga ngiye gufata tayimu nyine nkaruhuka ayiwe umunyumvira nagaruka kuryama narindi kuvuga just nyine kwicara nkaruhuka nkanywa amazi basi ngamereza amazi yo kunywa rero okay ngiye kujya kwisengera amasaha y'amasengesho yanjye arageze
senga turi kumwe na se ngende satani ndakunda amasengesho taha ndikumva biri kunsetsa. Are you serious? Nahe yego taha ntabwo mbishaka ngiye kwigira mani gusenga ngiye gutangira gusenga amasaha yanjye ndetse n'ibyo udashaka nyine n'ibyo udashaka bituma umbwira ngo ntinahe nigera hano mani n'ibiryo ndiye ntabwo birashika mu nda mani wambabariye ugataha wambabariye ugataha cyangwa nibyo bya bindi bajya bavuga ngo mbese ngo umukobwa aje kugusura yarangiza agakwama none dore nawe urakwama misho wataha ubu njyewe nakwamira ahangaha mani mwese wataha aha si ubwo n'iki kintu cyadanje cyaba kiri kunkurura mwese kudataha uziko n'ahatari ahanjye ndekareka nkwama se urugo rwanjye ntabwo ruhari subizi ko ndufite se ntabyo nzi ariko taha ciao bantu bacu nakagaruka uyu nguyu yari mishu uyu yari kiwi mani reka nigendereza ubwo naba ngo mano gute niba utanshaka nigendere bye urugendo rwiza.